kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa kane abatuye mu midugudu ya Kibiraro ya mbere na Kangondo mu kagari ka Nyarutarama aho leta yagennye ko abatuye bagomba kwimurwa hari hagoswe n'abashinzwe umutekano nta muntu winjira cyangwa ngo asohoke abapolisi benshi bitwaje intwaro baraboneka impande zose zinjira muri aka gace barabuze uwo ari wese gusohoka cyangwa kwinjira mbo twari tugiye mu kazi mu gitondo saa 11 kuko twebwe nk'abakozi bakora kwa muganga iyo masaha yacu hama duhura n'abasirikare mu muhanda baraduhagarika turababaza se kubera iki habaye icyo kibazo muri karitsiye baratubwira bati nta kibazo gihambaye cyabaye ariko murindire leta ibahereze umwanzuro wa nyuma ku kijyanye no kwimuka mbo twasubiye mu rugo dutangira kubona abantu baje ku muhanda ari benshi cyane nyuma yaho tuza guhura n'abavolonteri bano bashinzwe kwimuka baratubwira nimujye mu rugo muzinge ibintu byanyu hama mujye ku kagari niho bari bubasange mwebwe abapangaye bamwe mu batuye hano bavuga ko bangiwe kwinjira baravuga ko leta yari gukora ibyo ishaka byose ariko ntibabuze uburenganzira bwabo bw'ibanze hari mu kabanyiri inzu ndetse n'abapangaye ubwabo abo bapangaye ariko baravuga ko babangamiwe cyane no kuba bataza aho ribwerekeza banyiri inzu turabyumva kuko bo bafite ahantu bari buke ariko nkatwe bapangaye nta hantu dufite na hamwe ho kujya abatuye hano leta yagennye ko bimurwa ku bw'inyungu rusange no gutuzwa neza bakajya aho bahabwa ingurane mu mudugudu bubakiwe n'abashoramari mu Busanza mu karere ka Kicukiro benshi muri bo bavuga ko bari kwimurwa ku bw'inyungu z'abashoramari bashaka ubutaka bwabo ariko babaranga ingurane z'inzu barimo guhabwa bakavuga ko zitanganya agaciro n'imitungo yabo ndagira ngo mumbabarire umufoteri wanjye harimo amazi atatu kumbwira ngo bamicyumba na saba se leta yacu ko ari leta mbyeyi ifasha abantu itabara abantu barimo kumbwira ngo bamaye icyumba na saronda ndajyana mu muryango imiryango irenga 1500 yari ituye hano hazwi cyane nka Banyahe imwe yamaze kwimukira mu Busanza mu gihe indi yanze ingurane irimo guhabwa iyo yamaze kugana inkiko kugeza ubu inkiko ntizirafata icyemezo kuri iki kibazo aha niho umudepite Frank Habineza avuga ko leta yagakwiye kwitondera iki kibazo kikabanza kuva mu rukiko gusa icyo navuga ni kimwe kuri iyo dosiye ya Kangondo nuko twebwe twumva yuko leta yagomba gutegereza icyemezo cy'urukiko mbere yuko babimura uretse babandi bavuga ko bari ahantu manegeka bashobora kuba batwarwa n'imvura abo yaba ari indi dosiye itandukanye n'abariya bareze ariko abantu bareze mu rukiko byaba byiza mbere yuko batwarwa ku ngufu urukiko rubanza rukatanga umwanzuro wayo wa nyuma hari imirongo minini y'abaturage bashungereye ku muhanda kandi hari imodoka nini za polisi na za bisi ziparitse hafi aho biboneka ko ziteguye gutwara abantu umwari Pauline umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo mu ijwi rye yumvikanisha ko nta muturage n'umwe ugomba gusigara ati ababivuga barimo barabeshya kuko abantu barimo kwimuka ku bushake bwabo kandi uko bavamo turabatwara mu mazu bubakiwe ya Busanza kandi tumaze iminsi twara abateguje rero ndumva uwabivuga gutyo yaba atari arimo kubeshya bavuze ngo baragenda ku bushake utari bugire ubushake arahaguma rero nta utari bubugire kubera ko ntitwavuga ngo twarabibabwiye kenshi barabariwe igihe cyabo cyarageze twarabibamenyesheje buriya ariko turabona ko nta udafite ubushake mu ijambo rimwe kuko turabona kugeza aka kanya bose twamaze kuganira nta udafite ubushake bwo kuhava ikibazo cyo kwimura abaturage batuye ahazwi nka Banyahe cyakomeje kuba gaterera nzamba mu gihe cy'imyaka itanu ishize ba minisitiri batandukanye b'ubutegetsi bw'igihugu bagisimburanyeho haherewe kuri Kaboneka Professeur Shyaka Anastase no kuri uyu minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu uri hubu Jean-Marie Vianney Gatabazi umuturage witwa Shikama Jean de Dieu kuri ubu uri mu nzego z'ubutabera ni umwe mu bakunze kugaragaza imiterere y'iki kibazo ndetse akanasaba ko amategeko yakurikizwa iyo turebye aho abantu bimurwa mu gihugu hose si umwihariko wa Kangondo gusa kuko tubyumva no ku maradiyo ntabwo iryo tegeko rijya ryubahirizwa nyakubahwa tukaba twibaza icyaba kibura muri minisiteri muyobora kuko riramutse ryubahirijwe amarira abanyarwanda dufite aterwa no kwimurwa yashira ikindi cya kabiri nababazaganya kuba minisitiri nabazaga niba indishyi ikwiye ku mutungo w'umuntu ari agahato kuko kuva uyu mushinga watangiye duhatirizwa amazu kugeza n'uno munsi muri rusange bitavuze ko hari abayashaka ikindi nabazaganya kuba minisita iyi mundwa ryacu rigiye kumara imyaka ine nabazaga se nyakubahwa
ubu koko igena gaciro ry'imyaka ine ryaba rigifite akahe gaciro kugeza uyu munsi kuko numva n'ubundi tukiri kubwirwa kwimuka hagendewe ku gaciro ko muri 2017. Kuri Honorable Mukabunani Christine, umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, nawe yemeza ko nta kibazo cy'abaturage cyananira leta, akagaragaza ko kugira ngo iki kigere ahangaha ari uburangare bwa leta. Intege nke za leta, izo ni intege nke za leta, ni nayo mpamvu twebwe turi ishyaka rya opposition nyine tuba tugaragaza aho leta itakoze ibintu neza. Ntabwo ikibazo cy'abaturage se cyananira leta gute? Urumva ni intege nke za leta, birashoboka ko ari abantu bafitemo inyungu zabo barengera banga yuko ikibazo gikemuka, ariko mu by'ukuri ikibazo cy'abaturage gikwiye gukemuka. Nta kibazo gikwiye kunanirana, ntakwiye kugaragara igisubizo kiha inyungu abaturage. Yego, na leta ntihombe niba harimo leta, ariko n'abaturage bakakomeza ubuzima ntibuhagarare. Kuba rero kiriya kibazo kinanirana ni intege nkeya z'ubuyobozi. None ubu mu gihe byakorwa muri ubwo buryo twavuze haruguru, hatubahirijwe umwanzuro w'urukiko kuri ibyo bibazo biri mu rukiko, mwebwe nk'ishyaka rya opposition mwiteguye kubikoraho iki? Tuzabikorera ubuvugizi, nuko kijyamo neza umuntu akamenya neza ibyo ari byo, hanyuma umuntu aho bikeneye ubuvugizi tukabukora, kuko ni inshingano yacu yo gukora ubuvugizi ku bantu bafite akarengane. Ku mbuga nkoranyambaga, ibiganiro ni byose bigaruka kuri iki kibazo. Bamwe baragaragaza ko akari akarengane kakorewe abaturage, ariko abandi bagashimangira ko leta ikwiye kwita ku muturage kandi ikanamutekerereza ikanamugenera ibimukwiriye. Ibi rero ngo nibyo byari bikwiriye kuri aba baturage, ariko abandi bati twishyire mu mwanya wabo, ari twe bibayeho cyangwa abavandimwe bacu.